ariko nakundi akanzura heba ubonye ubonye byafiriye mu kiko urebe ikipe yacu nahantu byapfiriye pe sinajya kuvuga ngo mutoza panti ikipe nabyo kwazo twazibonye twazipfushije ubusa ikipe ibonye kwazo yo kujya muri penalty iradukubise turatashye gusa nta kintu kimbabaje nko kuba mbabaye sha byibuze abaritwe twabanje gukina ejo akaritwe dutaha mbere apera kwari itawe uyu munsi byuze mba nishimye ako ndababaye abafana ba Paris batangiye kukwishima hejo bari kwishima usetse neza nuseka nyuma bari kwishima bari kunyina ku mubyimba bose nakubwira ukuntu umutwe umeze mbese sinzi umusaza uko wiyumva wenda nagerageza kubyumva ariko gerageza unzaheza amaranga mutima yawe kuko ndabona wowe wari wisize niranje yo nitwa Rucago uvani ibintu urumva uriya ugireye neza umwana yarangiza akakuryaho atuneyo nyine kubera twamugiriye neza turi mwari yatwanga kubatera forufe none babonye bageze mu gihugu nyine cyacu wabonye ibintu wadukoreye kuri match ya mbere koreka nkwereke iyi match na polisi y'igihugu cy'u Rwanda aho yarayikinye batwemeje oji reba itike iyi tike sinigeze nyinjira ngo nishyure kubera inkoni yanyinjije nisanga muri sitade hari ikintu uzahora uri hanze nta match barebye inkuru z'umuntu z'umuntu ari hasi yo kwinjiza pe niko kantu konyine cyo kudakindeje ni bagiye kuvuga amasasa mu twose cyane cyo yangira ngana rwose maze nange n'ibyiringiro ya se kabazina hanyuma umunashi ndabyumva nagahinda mbere na mbere pole ariko cyabuze iki kugira ngo Rayon isange mu matsinda kandi yarakiye match zose zikigana ikintu cyabuze ni chance to kuko ikipe kuba yakinye yakinye binarenze uko yakinye imbere ariko buriya ikintu cyari kudufasha sinumva ukuntu ikipe itegeka kajya muri Libya kafi igafata icyemezo cy'uko match bazayikinira mu Rwanda hariya byabari gutera forufe hariya nago tubyemera icyo nicyo kintu cya mbere icya kabiri wabonaga sinzi ibintu bya arbitrage wabonye ko yatangiye gukasa abakinnyi mu gice cya mbere abaherereza amakarita y'umuhondo adasobanutse ariko nyine ubu ni ugutegura umwaka utaha tugiye kurwana na shampiyona dufite icyizere ko iyo squad dufite ni abakinnyi beza buri umwe wese wajyamo yakora ibyo yatweretse reka turebe umwaka utaha niba azakomerezaho ndumva ari icyo ngicyo samara kuzoma pole ariko uri ibyo avuze ngenda muza akora muri sikoro ni umwapere yamba serije ibyo avuze ngo byatse bare ngo ibyiki nje namureraga ahubwo nkisekera urumva uriya njewe ndi umureye oje amatsinda ya mbere narindimo urumva naya nari ngiye kujyamo n'ubundi ndahari ndi umufana njewe nitwa Emmanuel iwacu ni Nyaruguru izina ryo gufana nkaba nitwa Kagoma Miss Kagoma njyewe ikintu navuga kuri match y'uyu munsi ni Imana yonyine yari yiriwe ahandi ariko njyewe match nari nyifite ibyo uriya rero avuze ntawe duhure twe ni amahirwe twabuze na Bikira Mariya yari ari Roma hari message nabonye urabona ko nahantu kuri mbona yari ari Roma yamaye message ambwira ko ari Roma aza mu kanya aje match irangiye aje match irangiye yari ari Roma ni ukwiyakira njyewe icyo mpamya cyo twabuze amahirwe umukino twari tuwufite ariko twabuze amahirwe nyine ni ukwihangana nta kundi ni ugutegereza umwaka utaha nta kundi urakoze sasa murakoze namwe